Aha uri ni ku muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko unyuze kuri YouTube ukabyandikamo uhita ubibona rwose aho yumvira icyanga cy'amagambo y'umwimerere mu rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda. Ikaze rero uri kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya. Reka dukomeze twiyungure Ikinyarwanda tunyuze mu birari by'insigamigani. Nyuma yaho Sabuhoro atakizwe n'ingoyi kubera kubohwa mu mwanya wa mwene nyina Nzigiye, nyuma akayivanishwaho no kuvuga ko abagabo barya imbwa zikaryora cyangwa se zikishyura, ndetse tugakurikizaho Nyirarunyonga Nyirakigunu w'Igishegabo wavuze ati agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga, tukabona ageze aharindimuka, tugasanga kandi ijambo ryiza ari mugenzi w'Imana, tukanamenya arita mu batanga isazi, agarukiye hagati y'urupfu n'umupfumu, aho guhakwa n'umugore namwinjira, byagiye mpiru na nyoni, ibintu byacitse, adukuye aho binamu yakuye ubusanza, arihadika amatugunguru, amata y'ururembo yishyurwa amaraso, haguma umwami ingomirabazwa, ab'ingoma yakamiye n'ibisaba amaraso, agahuga umuco akandi umuco, bushaku abwiriramo ruhararamanzi, taho gakarago usize akabando kawe aho intaganzwa yicaye ntihava. Reka nubundi dukomereze muri uwo mujyi w'ibirari by'insigamigani, aho tugeze ku nsigamugani igira iti barapfa ubusa nk'uburarwa. Ikaze rero kuri YouTube aho ushakisha umuyoboro witwa JDS uburyohe bw'imyandiko, urahasanga ibi n'ibindi byinshi byuje icyanga cy'amagambo y'umwimerere mu Kinyarwanda, ururimi dukesha abakurambere bacu badutanze kubona izuba muri uru Rwanda rw'imisozi igihumbi. Uracyari kumwe nanjye JDS ariwe Jean Daniel Sindayigaya. Barapfa ubusa nk'uburarwa. Uyu mugani bawuca iyo babonye abantu bamaranira kitabafitiye umumaro bombi, kikarinda kubanganisha, nibwo bavuga bati barapfa ubusa nk'uburarwa. Byadukanywe na Rugaju rwa Mutimbo wari umutoni w'akadasohoka kwa Yuhi Gahindiro ahahinga umwaka w'igihumbi na 1800. Kuri iyo ngoma hariho umugabo witwa Marara ya Munana, umukurambere w'abasindi b'Abanana, yatwaraga Kabagari n'ingabo zitwa Intaganzwa n'inka zitwa Uruyenzi. Hakabaho n'undi mugaragu wa Gahindiro witwaga Rutambuka, wari ufite agasozi kitwa Joma, na n'ubu niko kacyitwa. Bukeye ku mpeshyi, Marara avimurinja kwa Gahindiro atashye, dore ko abatware bagezaga ku mpeshyi bagasezera ibwami bakajya kubaka izabo no kubwiriza inka, nibyo bagiraga urwitwazo rwo gutaha bakazasubirayo umuhindo uhinduye. Nuko Marara agenda ajya mu rugo rwe rwo kukinihira mu Kabagari, abatware bamutwariraga iyo misozi barashika baza kubyukurutsa. Rutambuka we ntiyabyukurutsa, ahubwo amugenderera nka mugenzi we. Umutware wa Marara wamutwariraga umukenke aramuregera ati abatunzi bose bo mu Kabagari bampaye imbyukuruke, Rutambuka arazinyima, none umumbarize icyatumye azinyima kandi nawe mutwara. Murara atumiza Rutambuka ngo aze kuburana n'uwo mutware we. Rutambuka amaze kuhagera, wa mugabo aratangira ati ndarega Rutambuka ko yanyimye imbyukuruke, none mumumbarize ko nta mutwara. Babaza Rutambuka icyatumye azimana. Rutambuka ati nazimwimye kuko atantwara, kandi uretse nawe na shebuja Marara ntantwara. Abari aho bose bati ntabwo twabona uko tubakiza, kuko Rutambuka avuga ko utamutwara ndetse na shebuja akaba atamutwara. Marara ararakara abaza Rutambuka ati sha koko ntabwo ngutwara. Rutambuka ati cyonzi nuko uri mugenzi wanjye gusa, kandi ntitunava indimwe ngo nibura ubu ntwara mu muryango. Marara arushaho kurakara, Rutambuka nawe bibuko ndetse arikubita arataha. Marara bibonye atyo yohereza abantu bajya kugandisha Joma ya Rutambuka ati mugende mubwire abantu bose bo kuri Joma ko ntacyo bazongera gukorera Rutambuka. Biba bityo abantu bo kuri Joma bahera ubwo baganira Rutambuka bakurikiza itegeko rya Marara. Rutambuka biramushobera ajya kurega kwa Gahindiro. Batumiza Marara araza. Gahindiro abwira Rutambuka ati nguyu Marara mushinje. Rutambuka aratangira ati ndarega Marara ko yanyeze umusozi wanjye kandi atampatse, narinzi ko duhakanywe kuri Semukanya. Niba rero waranyaze wabimenyesha ntamuyoboka. Babaza Marara ko Rutambuka atamubeshyera. Marara atarambeshyera ati cyonzi nuko dupfa urubibi
naho ubundi ntabwo namunyaze ahubwo niwe undengera. Nuko abatware n'abahungu ba rubanda bahateraniye batubwa hakana ko atamunyaze, akabavuga ko bapfa imbago, uwakohereza ujya kubireba yabakiranura. Bose bemeza ibyo. Gahinduro ategeka Rugaju kujyana nabo akabireba kandi akanabakiranura. Bashyira nzira baragenda. Bageze kuri Joma, Rugaju arahitegereza asanga hari umubande mwiza usa nabiki, yanga kubakiza. Arabitegereza arababwira ati, wowe Marara nawe Rutambuka murapfa ubusa nk'uburarwa, naje nzi ko ari ahandi muburana, none ni agasozi kanjye mwihaye. Ati, aka gasozi ni akanjye sakanyu. Ubwo asiga agatanzeho umutware arahindukira. Ageze kwa Gahindiro aramubwira ati, ntinisemukanya bwa bugabo burapfa ubusa nk'uburarwa, aho baburanaga ni ka gasozi ka Juma uherutse kumpa hambere. Gahindiro ati, bakaburana ibitari byabo rero? Ati, Marara nawe Rutambuka mwembi muhurwe agasozi ka Rugaju. Juma Rutambuka ayibura atyo, Marara nawe ayiziguruka atyo. Nuko bapfa ubusa nk'uburarwa. Bitangira ubwo babona abahirimburanira ikitabafitiye umumaro bombi, bati, barapfa ubusa nk'uburarwa, akaba wa mugani wa Rugaju. Gupfa ubusa nk'uburarwa ni ukumaranira akamama. Reka rero nkubaze, niba ukibuka ingeri z'insigamigani, iyi ya barapfa ubusa nk'uburarwa wayishyira mu kihe gice? Nimunyemerere kandi twibukiranye iby'insigamigani. Insigamigani ni iki? Insigamigani ni zimwe mu ngeri z'ubuvanganzo nyarwanda, zikaba zaragaragariraga cyane mu mivugire, mu migendere, mu myumvire, mu mikorere no mu mibereho y'ubuzima bwa buri munsi bw'abanyarwanda. Ijambo insigamigani ryagendeye ku magambo abiri y'Ikinyarwanda ariyo gusiga n'umugani. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, umugani ni ipfundo ry'amagambo atunze neza, gacamigani yakagiriyemo ihame ridutoza gukora iki cyangwa se kudakora kiriya. Mbese muri make, umugani ni umwanzuro w'amarenga y'intekerezo. Ijambo gusiga ni ijambo risanzwe rikoreshwa mu Kinyarwanda, aha rikaba rishaka kuvuga kugira ikintu runaka usigira umuryango mugari uzajya ukwibukiraho, kikaba umurage wabo w'ibihe ibihumbi n'ibihumbi. Insigamigani yo ni ahantu cyangwa se abantu babaye abagenuzi b'imigani ubwabo cyangwa se inkomoko yayo, kimwe n'ibindi rubanda bagenuriyeho bakabigira iciro ry'imigani nk'inyamaswa, inyoni, iminyururu n'ibindi. Aha niho hava izina ibirari by'insigamigani, bikaba bishaka kuvuga inkora yaho ikintu cyanyuze kigana hanaha, bikaba kandi bivuga amayira abakomotseho amagambo yabaye umugani banyuzemo igihe iki n'iki, ku buryo ubu n'ubu byagenze bitya na bitya. Ese urakibuka ingeri z'insigamigani? Insigamigani zihatiwe gucukumburwa zifite ingeri ebyiri. Hari insigamigani nyirizina, ni iz'abantu bazwi neza amavu n'amajyo, ku buryo rubanda bemeye kwigana imigirire yabo no mu mvugo isanzwe igakoreshwa bigahinduka inyigisho y'ihame. Dore nka Ntambabazi wa Rufangura ati, ndatega zivamo. Karugaju rwa Mutimbo ati, nguye mu matsa. Kanyiramataza mu Karukari ati, ngiye kwangara. Kankana ya Rumanzi atarigiza nkana. Kabajeyi basharangabo bati, yarezwe bajeyi. Bene abo ni bo nsigamigani nyirizina. Abatatu babanza babaye abagenuzi b'imigani b'ubwabo, naho ababiri bandi babaye imvano yayo. Hakabaho kandi n'insigamigani nyitiriro, n'iz'ibindi rubanda bagenuriyeho bikaba iciro ry'imigani. Mbese nk'impyisi mu nyamaswa iti, harya ko kuvuga ari ugutaruka, nk'iriya musheru ipfana iki na mutamu, nk'inyombya mu nyoni yahagaze mu itongo rya Rugaju iti, mbateye akaraha, nk'igikeri mu munyururu bati, igikeri utahe n'intashya kiti, mfana iki n'ibiguruka. Burya ibyo byose uko ari bitatu babitwerereye amagambo y'abantu bahishiriye kubera umwanya bafite mu gihugu cyangwa se mu muryango wubakwe. Sibyo ubwabyo byivugiye ayo magambo. Imirangururire y'insigamigani ni iyihe? Barangurura ibirari by'insigamigani bagaragaza inkora naka yanyuzemo ubwe cyangwa yo gacamigani uwo yahimbiye kunyuzamo ikindi yitiriye amageza yavuyemo umugani, bati, umugani uyu n'uyu wakomotse kuri naka na kanaka cyangwa se na nyiranaka. Bakigisha cyangwa se bakibutsa imimerere yo guhimba kwe ishobora kumera nk'iya wa wundi wa mbere bakurijeho urwiganwa. Dore mbese nk'umugani baca bagira ngo, arimo gishegesha ntavura. Bavuga ko wakomotse kuri gishegesha cya Bungura wo mu bibungo bya Mukingo mu Nduga na Bugabo wo mu Bugesera asaga mu mwaka w'igihumbi na 1600 ku ngoma ya Mibambwe Gisanura.
wamamaye kuko gishegesha yayoboye abanyarwanda gutera ubugesera agakuza abagabo amata mu kanwa aribwo kigabana yamubereye kirogoya kuko yamunyagishije inka atarazimarana kabiri iyo rero amaronko ajemo kirogoya yavutse nyirayo nibwo bagira bati harimo gishegesha ntavura ubwo baba bigana bugabo wamaze kunyagishwa na gishegesha akavuga atyo atarimo gishegesha ntavura nifashishije ibirari by'insigamigani icapiro rya mbere reka mbasabe nanone mukore subscribe like share na comment mwibanda cyane kuri like share na comment kugira ngo iki cyanga cy'amagambo y'umwimerere mu kinyarwanda cyacu twakuye mu nsigamugani igira iti barapfa ubusa nk'uburarwa kigere kuri benshi ntihagire ucikanwa rwose mwari kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya naho ubutaha ciao ciao.